kumana yanje shitani yanje ninde wayinzaniye ko kumana gwari mbyo ngo ndori mpagongo si yimana nosi ari ndirimbo ya nyabaki iriya yo si ubugo ryikoko nose si yagutwikira ndi nayikoze nzi neza ko atari yimana Waruzi ko kumenya indimi zikoreshwa mu Rwanda nk'Ikinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa, Igiswahili bikongerera amahirwe ku isoko ry'umurimo. Gana MG Initiative Limited. Tunagufasha kwigira ibizamini bya TOEFL, IELTS na Duolingo. Sibyo gusa, kuko tunigisha gukoresha mudasobwa n'ubuzima, kubucuruzi, web na graphic design n'andi menshi yose ku biciro bishimishije. Dusanga aho dukorera ku Kisimenti Remera muri Ikaze House, igorofa ya gatatu, icyumba cya 11. MG Initiative Limited. Ahinzozi zibi mpamo. Nshaka no kuzivaho n'ukuri kw'Imana nje ndanywa amazi g'umugezi sinzongera kunywa amayoga reka reka Amaso yanjye ni wowareba urukundo mayeruma kwifuza kandi sinzicuza alavi mu bebe nsanze kubana arakagoye munyana umunyana wa Nadzagi wanyu kugusaba ababyeyi bawe barakumpa nawe warankunze nzokwiturike munyana urinde mama inyogoye Yewe biruanya tuzakuzamuka Yewe biruanya tuzakuzamuka we usuzugura abayobozi tuzakuzamuka Yewe gusubgurinde Yewe nitwa yakamwana Usanzwe nyene kundanga muri nitwa Nyirasengiyumva Valentine Ni Joyeuse naco nangi yitwa Joyeuse TV show Valentina mukobwa mwiza mayitomate Valentina bebe sukaringa nalinga kayo Uzajude babukina nabo muri ku rugero rumwe Je Valentina ndumupagasi naje nje kwipagasiriza ngendana umpa yakazi turakorana amenya ngo ndizigamire yo hene cyangwa iyo nka bya bindi by'imikino yayo ndi pararara pararara ntago njya nyijyamo gusa nyine ikintu nakwisabira vava nuko basi wagira ukagireka kuvuga abantu nabi ukareka ntago nabavuze nabi ufite fiancé se ndamufite uri wacu umunda cyane cyane Gukundu tagukunda ni nyimvuri gwa mushamba Uwanje ni Juno kizigenzu ubundi nge napfa kubwenda Akakanya sinyina urahe nge napfa kubwenda Imyaka ugezemo ntago ari yo gusarira umusoro utari ku rugero rwawe Mugire inama cyane ntawe ukeneye kumva Mwana w'umukoshaka ikiguteza imbere ureke gusarira umuhungu urumva kuza kurimba kuri imihanda ngo nasariye runaka ngo nakirasa kubwe ngo nagira gute birakunzwe ariko gi imbere y'abanyarwanda babwire ngo nagati nabandi baraguseka tambu kuvuge ko ari agatwiko Valentine arakano gato cyakubaza kuva wavuka wari wakora imibonano n'umuzabitsina nawe ndi kuyikorana ndetse uyanga n'igihugu rero nge
ndatekera nyiba mu rugo iwacu nyiri n'umwana najyaga ntekereza navuga ati nyine nkatekereza umuntu umeze nka Juno nkatekereza umuntu wambara imyenda nk'iyo Juno yambara cyangwa se umuntu ufite isuku nk'ibyo Juno asuka ako nkabifata yuko nanamurose ndi mu nda ya mama so rero byatumye ntekereza cyane nzi neza kutisi sinzi niba ni benshi niba uriya mwana Juwa Yezu ashaka gutwikira kuri Juno kugira ngo azamure izina rye ntabwo agakwiye kuvuga ngo ni ikigoryi tujye tuba abanyakuri uwa yahereye mu nda ya nyina arota umuntu umeze nka Juno urumva aho ari hose akabona umuntu ufite aderete urufaya mvuye wakuza amakosa tandukanye kuzamukira ku muntu utandukanye n'urukundo n'amaranga mutima y'urukundo nzi ko akoze akazi ko mu rugo simbizi uhera hehe urira umusore ufite icyerekezo nka kiriya ufite imoto utaraza muri entertainment ntabwo wakoze mu rugo ntabwo wowe wakoze mu rugo Mana we Kumana yanje shitani yanteye ninde wayinzaniye koko mana Ni babanze bamenye kubura umufana w'umuntu ukundi bihangano bye no kumurota kwa zabiki umugabo wa ugutwika ahubwo wowe ushobora kuri gutereta none se kuki Juno nyiri ubwita atagiye guhara bikura mukobwa wowe ukajya kumara uri umuvugizi wa Juno uri sekretari we huize njyara rero reka mubwire hari abantu bazakuvuga ngo varatina ngo yari mbyongodo impagongo si y'Imana none se ni indirimbo ya nyabaki iriya yo si y'ubugore gikoko none se si yagutwikira niyo nayikoze nzi neza ko atari y'Imana umuntu wa mbere ntazi yampaye miliyoni n'ibihumbi ijana iba nawe uririmba Juno Juno akagusinyira sheke komeza uririmbe ariko njyewe inama natangaga nazaga kubona yuko ntaho muhuriye ubwo ugira uti ndamukunda yaransokanye mwana wa ma uhera hehe umuririmba kwa umukunzi aramutse ariko amurongoye byakubabaza aramutse amurongoye byakubabaza wabikora hehe noneho Juno akurongorewe arongorewe warekeje wayeze kubera ari umukozi wo mu rugo Nako rero reka nkubwire vava uwo naririmbiye nta kibazo yabigizeho ariko njyewe mbabazwa no kwabwirwa n'iki se ko nta kibazo yabigizeho aho yari ntabwo yigeze asa ngo avuge ngo ni byiza nta nubwo yigeze asa ngo avuge ngo ni bibi What? Yes! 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 Yes!